Agakiza. Umuntu amajisho yacu ase natwe. Ubutabera buti uwo muntu uko azacumura. Mbabazi ati uwo muntu nzamucungura. Mwuka Wera ati nzamuhindura umwera n'umuziranenge. Umva inkuru nziza nshuti yanjye, n'ijwi ry'ihumure kuri wowe. Imigozi yaboshywe yagira ngo tubohorerwe muri we. Igiti nari kumanikwaho nicyo bamumanitseho amanywa ava. Mbese nk'ubu twamwitura iki amaraso ye twamenewe? Jyewe nta bwishyu nari mfite, nawe ntabwo wari ufite, keretse ko twarabokwa ngororoka no kurimburwa. Yesu ati ni jye wakwiremeye, uhumure nje no kugucungura. Satani winyongorera ko nashyitse amaraso ya mbere y'icyuzuzo. Mbega urukundo ruhebuje Imana yagaragaje muri iyi si, rurenze uko njyewe nduvuga, rurenze uko nawe wavuga. Twarabaguheranwa n'iyi si, umwenda w'icyaha utuboshye. Imana iti ntabwo bishoboka, iteganya intsinzi ni Yesu. Umva inkuru nziza nshuti yanjye, n'ijwi ry'ihumure kuri wowe. Imigozi yaboshywe yagira ngo tubohorerwe muri we. Igiti nari kumanikwaho nicyo bamumanitseho amanywa ava. Mbese nk'ubu twamwitura iki amaraso ye twamenewe? Jyewe nta bwishyu nari mfite, nawe ntabwo wari ufite, keretse ko twarabokwa ngurunuka no kurimburwa. Yesu ati ni jye wakwiremeye, uhumure nje no kugucungura. Satani winyongorera ko nashyitse amaraso ya mbere y'icyuzuzo. Twarabo guhera mu mwijima no kurorongotana muri iyi si, twarabategereje urupfu nta byiringiro byo kuzabaho. Umukunzi wacu aremera arababazwa ngo tubabarirwe. Imbabazi ze ntagahozo ziraruta ibyaha twakoze. Umva inkuru nziza nshuti yanjye, n'ijwi ry'ihumure kuri wowe. Imigozi yaboshywe yagira ngo tubohorerwe muri we. Igiti nari kumanikwaho nicyo bamumanitseho amanywa ava. Mbese nk'ubu twamwitura iki amaraso ye twamenewe? Jyewe nta bwishyu nari mfite, nawe ntabwo wari ufite, keretse ko twarabokwa ngurunuka no kurimburwa. Yesu ati ni jye wakwiremeye, uhumure nje no kugucungura. Satani winyongorera ko nashyitse amaraso ya mbere y'icyuzuzo. Jyewe nta bwishyu nari mfite, nawe ntabwo wari ufite, keretse ko twarabokwa ngurunuka no kurimburwa. Yesu ati ni jye wakwiremeye, uhumure nje no kugucungura. Satani winyongorera ko nashyitse amaraso ya mbere y'icyuzuzo.